tuzagenda tubigarukaho neza ahubwo reka tuyite dusimbukira mu karere ka Nyanza umuntu yavuga yuko ibijyanye n'uburezi muri aka karere abarezi bamwe mu barezi muri aka karere bakomeje kwitwara nabi nyuma yuko uyu nguyu kuri Nyanza TVET niko yitwa asambanije abana be b'abanyeshuri babiri nyuma yo kubarira ibiraha bacuruzaga akabambura nukuvuga ngo yabariri ibiraha arya n'amasambusa yabo ubundi kuntu twabonye inkuru ubundi ngo yabaririye amasambusa y'ibirayi yego n'amasambusa ariko byarashoboka ko bari bafite amasambusa n'ibiraha akaba yarariye ibiraha akarya n'amasambusa kuko iyo ugiye kugura ukavuga uti ndashaka isambusa baguha isambusa bayita Nyanza rero TVET school niho uyu mwa TSS ni Nyanza TSS Nyanza TSS niho iri yafata ashobora kuba atari yaho yego ubwo wenda banayidukuriraho kuri Nyanza TSS umwarimu witwa Thomas Ntivuguruzwa ngo yamaze kunywa urwagwa amaze kurusinda koko ahura n'abanyeshuri be babiri barimo bicururiza ibiraha arabwiye ati muze mu ibiraha ariko ndabirira mu rugi wanjye ati ni mwarimu ntitwamusuzugura baramuherekeza bamugeza ku macumbi abarimu babamo arya ibiraha amaze kubirya arabwira ati ariko namwe ndabasambanya mwabana ibyo mwigira byose abemerera n'amafaranga oya umwe ngo yabanje kubyanga avuga ati nge ntago ndimo mu bintu byo gusambana undi buriya wasanga aratekereje akavuga ati wabona njya mbona na zero wenda mutayemo uko byagenda umwe amaze gusohoka narambwira ati ariko ngiye kugira ngo nsambanye urami 10,000 ndarabwira ati nta kibazo 10,000 barangije ibyo bakora waho undi wasohotse ntiyanatashe nawe yagumyaho aragaruka biyungaho yumvise haje mu 10,000 aravuga ati 10,000 nanjye nabiri tutana byungutse mu biraha byavamo igishoro yego aravuga ati nanjye reka biyungaho turyame baba bararyame mu gitondo babyutse bamukubita fagitire mwarimu ati ariko ari ibiraha by'igihumbi natwe ari n'indi konsomasiyo wakoze y'ibihumbi 10 niba ari 10 kuri bombi niba ari 10 umwe umwe simbizi mwarimu arabwira ati muzace n'ahandi ngewe ngabara bafungiranye mu nzu imfunguzo arazisize yigira ku kazi urumva hanyuma abana ngo bavuze induru umuzamu waho ngaho ahamagara ngire ngo ni mudugudu ahari aho nawe abera akaga ngo yaraje atumaho uyu mwarimu witwa Thomas ariko umwishyuza gusa aramubwira ngo ishyura ibihumbi 10 n'amafaranga ariri ibiraha hanyuma birangire uyu nawe rero yitaye mu kaguru uyu ntiyatekerezaga yuko uwo mwarimu ibintu yakoze bigize icyaha ngatekereze bwa mbere guhamagara izi nzego zibifite mu nshingano zifitiye ububasha we yahise ahamagara mwarimu ati ngwino ariko twe kumushinja cyane birashoboka ko abo bana ntabwo tuzi amasura sorry kakantu kagarutse ntabwo tuzi amasura yabo ukuntu yanganaga hari abana baba bafite igihagararo gishobora kukubeshya ariko nk'umurezi we unabigisha ubafiteho profile yawe bazi neza we nta rwitwazo namba oya reka n'igihagararo niyo umwana yaba afite niyo yaba akuruta uwo murezi we ufite imyaka 20 umwana afite imyaka 21 ariko urumva aba bana nabo bagiye gutabaza mudugudu batavuga ngo twasambanyijwe baravuga ati yanze kutwishyura birashoboka ko bari bari muri business ari nk'aba bandi basonika simbabara oya biranashoboka ko mudugudu yaje muri kesi y'umwenda bafite yabo bana ataza uwo mwenda waturutse ye nibyo hajemo daso bari ivuga atari kubundi ibyo byaturutse bundo mwenda ibyo ibiraha by'ibihumbi 10 ubundi mwarimu yabiriye wenyine barabatereka ni ibiraha ni sambusa hazamo ni ibiraha gide ni ibintu bivanze ibi bintu yarabizi ngo yaje kubafungirana asigira urufunguzo umuzamu w'ayo macumbi
none habana basa nkabavuza induru naho muzamu nawe ahamagara umwe mu bayobozi bo mu nzego zibanze araza nawe ahamagara Tomasi amusaba ko yatanga ibyo bihumbi 10 nayo yaririye ibiraha bikarangira amusaba yakatanga ibihumbi 10 nayo yaririye ibiraha nayo yaririye ibiraha yarabizi yuko ya fer irimo ko nta hano ndi kubona ariko ko nuwo wundi wa kabiri yasambanyijwe ayo wa kabiri nayo bavuga ko yabiyunzeho kuburiri bakaryama ese ubwo nge kandi no numwe mu banyeshuri watangaga ubwo buhamya eh bararyama nayo ngo igikorwa kingirana ubwo bararinaryamanye bararyamanye ari batatu ese ubwo reji niba ari mu macumbi yabaye icyari mu rero abandi bari mu macumbi yabayegeranya ngo kuryo bashoboka babimenya makuru none se abantu binjiye bafite ibiraha urumva amako ibiraha bicuruzwa muri chambre y'umuntu oya urumva yaratahanye takeaway yibira takeaway byiri oya none se yaratahanye takeaway ngabirano rero nawe ntago yoroshye ngabirano ahantu hari takeaway ibiraha bundi babijyana mu ndobo barafite ndobo takeaway uri kuzana dizi none se niba yagiye nyine ibyo biraha umwarimu yarabikozemo takeaway abikuye ku muhanda abitahanye ariko arabwira ati muntu nkwaze mubinzanire mu rugo niho mbirira ni atagira umuntu mbona ni ni acte premedité ikintu kimbabaje nuko hano mu butansinda bwa Kigoma ni naho hari havugiwe ya nkuru y'abarezi nanone basambanyije umwana bakanamufasha gukura minda gushaka gukura minda wanao baba tayemo yego urumva kose Nyanza kandi naho ni mu butansinda bwa Kigoma hari Nyanza irimo muzimuki kandi none ngabo ngabo bandi bona n'ubazi ngo ni ya mashuri ari hamwe nubundi neza yigera za Sainte Trinité izo za TSS ni Sainte Trinité ni yo TSS na mashuri yegeranye kabisa ariko uyu muyobozi nawe uyu muyobozi waje gutabara nubwo nyuma wenda mwarimu yanze kwishyura yagize akenge agahamagara inzego z'umutekano yakaba yari cyo kintu yahereyeho mbere y'ibindi byose twe tumuveho yakoze ibyo yagombaga gukora nubwo yaba yarakererewe kubikora ariko yarabikoze kandi bitanga umusaruro yarabikoze ariko nawe urumva nyine oya impamvu nari mbivuze ntabwo inzego z'umutekano zigomba kugerageza kumediatinga ibibazo biri criminal offenses yego abana basambanijwe biragaragara na abanyeshuri bari no kwishyuza ikintu cya mbere ubugomba gukora nk'umuyobozi ntagari ukugerageza kunga abo bantu no gutanga amakuru kuko harimo icyaha abakurikiranwa bagakurikiranwa kuko icyo gihe ushobora gusanga uyu mwarimu yemera kubishyura ibyo bihumbi 10 abonye niba ari mudugudu niba ari inde ajemo akemera kubishyura ibyo bihumbi 10 byari kurangiriraho ntibiharenge bikarangiriraho ngo asanga abana barahohotewe akaba abana rero nabo abana nabo babwo nyina umwana nta makosa agira oya ariko aba bana mwe kubatinda mbere na mbere n'umwarimu oya mwe mbere na mbere bafite inyito y'abana ntibarageza ku myaka y'ubukure yego kandi abo bana bafite inyota y'amafaranga ni kimenye imenyi barakora business barakora business urumva wenda tuvuge ko uburere bwabo bo sinajya iyo uvuze uburere uba wempritsemo n'ababyeyi kandi wasanga ntako batagizemo urumva ubwo bamyumve ko ntari kubajija ariko se suri bashobora gutanga uburere bwiza ariko umwana ntabufate yego kuko ngo aba bana bafite uburere buke budahagije atumye bavuga bati twacuruza ariko ntago ari ibyo mu ndobo gusa ducuruza hari n'ibindi dufite ariko urumva ni biza kujya mu cyahuri yabe kubera abana batujije imyaka y'ubukure biraza gushyira aho nta diskusiyo na rumwe afite nyine diskusiyo ni imwe biha aho ngaha ari mu cyaha yaguyemo ariko mwarimu we ni ibintu yari ya premedice ni ibintu yari yateguye neza arabitekereza yego arabati mubinzanire mu rugo abafatiranya nuko yababonye bari gushaka amafaranga nk'abayataye ndabashyira mu no wundi akubitama gaturufu ko kwabwira ati ndabaha nandi mafaranga uzukuntu uretse n'umwana wo mu cyaro uzukuntu umwana w'umunyeshuri wese inoti y'icumi ari nyinshi umuntu utaratangira gukorera amafaranga ye menshi ibihumbi 10
Oya ariko nabayakorera iyo umusabye 10,000 se cyangwa se agiye ku bispe ndinga no mu kintu gifite akamara. Ahita kugango nako turahemba. Eh 10 ni menshi gabanya. Nabo bana urumva barimo kwiga bacuza birabashoboka biga muri bya bigo bisa nkaho biciriritse. Urumva birimo birayingayinga school fees zereka. Oya. Hari ya secondaire se barimo? Ni secondaire ariko. Bari urumva shaka kuba ari abana bataha. Kandi abana biga bataha bishyura amafaranga make cyane. Kuko urumva abana barimo baracuruza ibiraha hanze y'ishuri batihishe. Yego. Ntagara abana ba mu ishuri. Bo abana bata mini mineduke ni irebe ikuntu ikora ni sensitization mu barezi bose muri rusange ariko bibande mu karere ka Nyanza siritu mu karere ka muri kare yagace ka butansinda hariya mu kigoma neza barebe muri kigoma barebe ibyari butansinda rwose barebe ibyari byo barebe no mu gasantere muri utwo dusantere banweramo ibiki kuko ibintu bituma abarimu bashaka kurya amasambusa n'ibiraha bivanze ntago ari byo ati ibiraha se ko nariyeho mwampaye no kwisambusa ariko ako no kuri biri seriye ewana inzego uretse na mineduke gusa n'inzego zindi ubugenzacyaha specifically ubugenzacyaha bwo nta miyaga hari bakabaye uretse n'uriya gusa balonchinga investigation iri wide mu mashuri ya hariya hano kuko basa nkaho bari ahantu mu karwa bigize bonyine ariko uburara bwo bwahavuzwe kera ntago ndi muri anti campagne nawe bikubwiye kuva na kera uriya rega uvuze ko nyirwe yapfuye so bamwishe yego hari ahantu rwose bajyaga bana twajyaga tunabikoraho awareness ngikora ibutare twatsi bantu mujye mwirinda rwose utwara tw'utunyeshuri abantu bashuka tukavazanya magabe tukavazanyanza tukaza za butare ubutare kubareba I personally I didn't have those time of hanging out tonight n'ibintu wabaguhuze wewe uri kwiririnda nabwo bize cyane nabaga mfite inshingano nyinshi atari kuvuga ngo ndi umutagatifu ariko ntabwo nanone nari kunanirwa nanone kuhurirayo n'ibintu ngo mbibone ko ari bibi twana tw'udutini dutoya rwose ubona turi under age ariko abona hari abajama rwose bashobora kugigira n'ibiki byo abana dukuyeyo baduhana n'amatike ngo tuze kandi noneho ugasanga utwo twana twinshi baba badutorokesheje amashuri nyine ari twa tundi dusimbuka gasimbuka kwa gatanu nimugoroba kakazasubirayo ku wa mbere ku cyumweru kujya mu gitondo agiye kwiga urumva ukabona hari nk'abantu bashobora no kubyigamba bari proud ati ngiye none hakana nayobeje ati akana kazaza kundeba kigahese ukumva biteye isoni yego ibyo bintu rwose ni ibintu byo kwitondamo bityo iyo awareness ishobora ku hari ama NGOs nka bamaru bamwe narindi kukubwira ba Raisa n'abandi bantu bajye batekereza no kuma projet areba mitigation measures kurinda gukumira ibyago bitaraba